dutegura muri gahunda zacu kuzatwara igikombe cy'amahoro ariko bitewe nuko umukino ugenda uba umwe kuri umwe byatumye tubona ko bishoboka ubu rero twamaze kukinjiramo niyo mpamvu mwanabonye ko yaba bakinnyi yaba komite twese turi muri uwo murongo tukaba dutekereza ko rero rwose uyu munsi tugeze kuri finali ariko byanze bikunze n'ubundi n'igikombe tuzagitwara Perezida mbere y'umukino yavuzwe byinshi Bugesera irahari Rayon Sport match yararangiye ariko bitandukanye n'ibyo twabonye mu kibuga yewe nta nubwo ari ukunganya ngo mugendere ku gitego cya match ibanza mwana yishimanje mu itsinda ikindi ibi bintu byo iyo bivugwa mbere mwe mwabyumvaga mute abantu bashaka kuvuga ibintu bashaka ariko bitandukanye n'uko mu burenganzira bwabo kuvuga ariko mu byukuri abahari reality nyayo ibihari namwe mwayibonye so havuzwe byinshi havuzwe ko twatanze match uko twari amafaranga ariko ngira ngo uyu munsi buri wese yabonye kuri nyako rero icyambere nuko nashimira abakinnyi n'abatoza babyitwayemo neza cyane kandi mu byukuri nihanganisha abavandimwe babareyo tubabwira ko uyu munsi ikipe izatwara igikombe kandi zanakina Confederation Cup nk'izisanzwe ugushisha ku kantu mu gihe Bugesera uyigeze ku mikino wa nyuma byose bari bishoboka n'igikombe cyagenda Bugesera yaba ifite ubushobozi bw'uko itwaye igikombe cy'amahoro yazabasha gusohokera igihugu so Bugesera FC ni ikipe y'akarere ni ikipe akarere ntabwo ari umuntu ku giti cye ubushobozi kazabushaka nta kibazo gihari rwose turizeza abakunzi ba Bugesera FC ko bazasohoka nk'andi makipe yose bakomeze bashyigikira ikipe yabo kamba ruracyakomeye muri shampiyona muri mu makipe ari mu mutuku marusha eto muranganya amanota na Etoile d'Orese yo plan y'imikino itatu ya nyuma shampiyona isigaye ni iyihe Bugesera iramanuka imanuka ni igikombe cyangwa se iyi sekise igeze mu cy'amahoro plan yo ya shampiyona bimeze bite uyu munsi Bugesera kimwe n'andi makipe bishoboka ko atitwaye neza ni ibisanzwe muri football bibaho ariko ntabwo uyu munsi kumanuka biragera ntabwo dutekereza ko tuzanamanuka ariko binabaye ubwo ni igikombe cy'amahoro twakimanuka ariko ntabwo dutekereza ko uyu munsi nk'ubuyobozi ko ikipe izamanuka ntabwo izamanuka abakunzi batuze turacyafite imikino itatu turateganya kuzayitsinda yose